Nonje kugusuhuza ngo hane ikaze uwo kurikije nkizame Britive muri kano kanya nizere kwa huri na gahondo irimo ziri kugenda neza nkuko maze kumenyera rero ni muri gahondo yo kugura no kugurisha imitungo itimukanwa amazu ibibanza amasambu aha ngaha twakubera umuranga mwiza mu gifite gahunda yo kugura cyangwa kugurisha kimwe muri ibi aha turi rero ni mu karere ka Kicukiro umurenge no umurenge wo ni wa gahanga akagari ko nakanunga niho tuje gushyira ku isoko uyu mutungo utemukanwa muri kubona ni guest house igizwe n'ibyumba 10 noneho salo enye noneho kandi hagiye harimo nibikoresho bitandukanye nkuko uri kubikurikirana muri aya mashusho i guest house iri kugurishwa miliyoni 170 z'amafaranga y'u Rwanda. Icyumba kigiye kirimo garderobe zo kubika imyenda nkuko nawe uri kugenda ubikurikirana n'ahantu heza rero noneho rero kuri wowe uhashimye nimero duhuza nayo kubwiye haruguru reba no munsi y'ivideo urayisangaho iriho ubundi gahunda yawe yose igende neza. Tugarutse hanze urabona ko hari ubusitani bunini akaba ari ahantu hakorerwa umuhango wo gusaba no gukwa cyangwa se n'indi minsi mikuru tujya tugira muri ubu buzima. Turahasanga rero igikoni cyo hanze aho kokereza akaburushete ndetse n'ibindi biribwa bitandukanye aho ni kwana kundi nyotse ahangaha urabona ko ari sawa urahabona na comptoir ahantu wafatira gacupa kuri wowe ugakunda cyangwa se n'agafanta n'ahantu heza rero nkuko uri kubikurikirana. Mwibutse ko hari kugurishwa miliyoni 170 z'amafaranga y'u Rwanda. Uraduhamagara kuri 0788544415 kuri wowe uje kuri Nkizame BTV ari ubwa mbere ukawishimiye ibyo dukora ntutambuke udakoze subscribe ni kuri iryo jambo ry'umutuku riri munsi y'ivideo ukandeho unyeganyeze n'inzogera kugira ngo uje ubu wa mbere mukoni bice tugufitiye tukimara kubishyiraho noneho rero izindi nzu nawe kuri wowe uhashimye uzazirebera ku munsi wo koza kwasura. Murakoze mukomeze kugira ibihe byiza.